Uzabishakira turirimba nzaze ngezeho mu kiliziya, baravuga ngo ni ibisingizo. Ibisingizo biririmbirwa mu kiliziya, udusigo, ibihozo, kwa kundi mama wanyu aba Si ibihozo se? Iyi kwa kundi aba yambwiye nabi ndi kurira. Ngaho tangira. Bakubwire akamenya yaguze ko utari umwana. Si ndi umwana wawe se? Ubu ngubu ndi umwana. Mwana wa mama, iyorere munyana, ndaguhamata, iyorere munyana. Noneho icyo gihe baba bari kuririmba. Yego se. Ariko kangahe? Ariko wa kangahe? Agashinge ubundi twatangiye kuvugana ku munsi wa kangahe? Yewe, byose hajya hari uko urukundo rwacu rumeze, ni urwo muri weekend. Cyagiye turi ku ishuri, siko twagiye gukina umupira. Ubwo ntihari muri weekend? Ariko wa gatanu, kuko wa gatanu ari muri Muri weekend. Twatangiye weekend, ariko ubu ngubu noneho ni ubw'ibihe byose. Ngaho ririmba ibihe byose. Umutima wawe. Yuko uzahamagaye muzavanye cyangwa agiye kuza. Reka cyane pe, ntabwo. Kandi ahubwo ashobora kuba agusesekaye. Yewe, ikibazo se nasi. Uzigakunda. Kiki? Ubundi uriya mwana we na Kizirundi babayeho batundi byari bimaze nsobanura. None twakora iki ko tutababuza? Mukinirwuma. Chéri, kano kantu karangije. Ariko kari kutwica. Yambaye imyenda munsi. Oya, noneho wowe cana munsi gutya, gutya. Kamere nk'agataka kadutwikiriye. Ubwo nanjye nzajya ngutwika umurinda ikibi cyose. Noneho ibije bije kuduhiga, aho kugira bidufate bitubere urwihisho. N'ibi ngibi bashobora kubidutega, ariko akazuba kaza. Ariko Ongera undirimbire kandi karirimbo, numva ari nanjye byiza. Kukubwira ngo nawe undirimbire, mbese kubera iki wumva ko ari njyewe wakuririmbira gusa? Wowe ntabwo uzi kuririmba. Ntabwo Ubundi mbizi. Chéri, urukundo ni ikintu kiryoha iyo ukunda. Umuntu ugukunda. Ugukunda. Mbese ntabwo ubizi? Ndabizi cyane. Hafi njye nawe turakunda. Umva nkubwire ahubwo rero, Mana, ibibazo mba mfite ntabwo bigererana. Njyewe simbizi, mama burya bambwira ariko nimba uri umusaraba wanjye, nimba uri imva yanjye, ntabwo nzi icyo uri cyo muri ibyo. Chéri, reka mubwire ubundi. Ubwo nabwiye ngo ariko ubundi uriya mukene usigira imbaragasa mu nzu, ngo ubundi umukunda mwiki? Ubu tuvugishije ukuri, mu nzu wahasize imbaragasa. Rega chéri, ngo utazi ikirezi Namenye ko kera. Ntamenye ko kera ubu. Bivuze nabi, baravuga ngo wambaye ikirezi ntamenya ko. Noneho bivuze ngo mama wawe kugira isaha hari ibintu agihishwe, ariko urukundo rwacu sibyo. Sister, ko mbona wabyibushye se? Cyakora ntabwo uzapfa. Ko mbona wabyibushye? Ntabwo uzapfa vuba mwana, turi aho neza kuza. Umeze ute se? Nibaza ko twari turi Ndabona kukuvuga. hano harahindutse hose. Reka. Ndabona harabaye muke. Wari waratwanze se? Ndabona hose harabaye muke. Uragenda wigira i Kigali ubiyo. Kigali se? Habe no kudutekereza. Reba imyaka ishize ntunatuvugishe nibura. Ibiceri byarabuze. Gute? Byarabuze. Yarabuze ntiwataha. Nabwo nanyuze numvise kigeli yagurishije agaciro, nanjye nagaragaje umwe kagabane cyane. Kagaho uvuze ngo Ubundi se inka yagurishije ariyo yiguriye? Wowe ugira umugabane waguze. Njye ntabwo mukeneye. Mbese kizi ubundi nkagurishije n'umugabane namuhaye. Aguze mama, uretse gato, uretse ntaranicara, nibwo akiza, nibwo akigera hano ari kuvuga Ntabwo iby'amasambu. nshaka kuguma bino byaro, nshaka kurara naje. Kigali usiyobewe ko ariyo mico bagira. Ntaranicara, abandi igikapu yashyize hasi, ari kubaza ibyo kugurisha isambu. Nshaka kurara naje, ntabwo birenze amasaha 2. Mbega i Kigali habaye iwanyu hasimbuye hano. Nturenze amasaha 2 ku mugabane uje gusaba ngo ugiye kugurisha isambu umugabo wanjye yansigiye, se yambwiye ko ariyo kuba mwese. None se isambu irahari honyine? Ndashaka kuyigurisha, nkashaka. Urayigura nande? Urayigura nande? Nabonye umuntu ari i Kigali wayigura. Urahombye, urahombye kuko Amafaranga wansigiye wawe ugiye kuyakora. Ntabwo ushaka umugore. Umugore? Ubwo se wowe ku myaka yawe urabona washaka umugore wo gukora? Wo kumurongora, wo gukora iki? Kirimo urumva umaze kubwira. Yari nambwiye. Yewe, ibyo ibidashobotse byitwa iki? Kwishyurira amashuri yize urundi ntayagurishije, nubwo yampaga ifumbire ni wowe yiguriye. Wagenda. Nawe genda ushake ibyawe, isambu yanjye. Genda umubwire muyasangire. Umugabane wawe narawuguhaye ku ishuri. Ntabwo turi bwongere. Ibyo byo ntibikunda. Noneho ubushize Ibyo byo kizi ntibizakunda. yagurishije inka tutanabizi. Ubundi mu rukundo, iyo abantu bakundana bagiterekana gutya, sibyo, niho bubaka, bakubaka ibyo bazagenderaho bamaze kubana. Rero ndagira ngo dusabe ikintu kimwe. Nakwima iki? Nakwima? Ndagira ngo usezerane n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose. Idarapo rirabiri. Mbwira, ngenda bikora. Ntabwo idarapo erega, biriya na gitifu yavuga, aravuga ngo ni umuhango, sibyo? Gusezerana ni umutima w'umuntu. Ntabwo nzigera ngusiga. Nsezeranya ko utazampemukira. Ntabwo nzigera nguhemukira. Tere urebe ahantu urukundo rwacu ruri gucira, ni mu makwa, ni mu mifatano. Ndabizi. Ariko nkubwize ukuri, hari ibintu n'Imana ubwayo itakubabariramo, na Satani ubwayo byatuma atakwakira, kubabaza umuntu ugukunda. Wese numbabaza. Bantu nsezeranye. Yewe, reka nkubwire, njye sinzigera nguhemukira. Haba ku musozi tuzawuzamukana, haba n'amazi tuzayambukana, n'ubu narwaye tuzaba turi kumwe. Nyine nawe nsezeranye. Nanjye reka nkubwire umuntu. Usezerane. Ndakumva, icyo nsaba ndakikwemera. Nyine nawe nsezeranya ko utazigera unsiga. Ndabigusezeranyije ko ntazigera ngusiga. Nsezeranya ko numara kuba umukire, ukaba wabaye umukire, utazajya wibuka kwa kundi bagutukaga, kwa kundi bavuga ngo wasigaga imbaragasa mu nzu ukanyaka. Ibyo byose nzabikora, sibyo? Ndagusezeranyije ko ntazigera ubu ntekereza cyangwa se kandi wumva. Nanjye urabizi ko ngukunda. Ndagukunda. Noneho rero. Iyo ubundi ku isi nari mfite umuntu we mbaza ngo ni nde? Ndamuzi. Ni nde? Njyewe. Utarazi se? Ntawe nzi, ninde? Ni mama wanjye. Mama wanjye naramukundaga, nkumva ko atabayeho. Ubu ari njye na mama wawe wahitamo nde? Biragoranye kwiga. Kuki utavuze ngo wahitamo njyewe se? Mama nkamwanga. Uzi Mwese iyo mama wawe yakubyarira umwana, ariko njye nzakubyarira umwana. Ariko ntabwo wambyarira mama. Mwembi ndabakunda, chérie. Mama, rero rwose mbabarire mubwire. Abana b'abahungu bamaze kutunanira. Umva, nta kindi kintu wumva watubwira? Basi nimumbwire amakuru y'Imana, dore ko ntazaheruka. Amakuru y'iraha turaba, urabona ko dushaka no kuvugurura. Ikindi kandi. Amakuru ahari turayazi, yandi amakuru mabi dufite ni uko inka yacu uri kubona ko nayo ntayihari. Mbese nta no kumufungisha? Tumufungisha se? Umuntu yafungisha? Nawe unyumvira mama, ubu wafungisha umwana wabyaye gute? Ubu se nari kumufungisha bikagenda gute? Ubundi si igihe byari kugaruka, nari kumufungisha akaba ari jya ugemura, akaba ari jya uhangayika. Ubundi byose ni Ubwo urumva byose atari uburushyi na burushyi se? Ko nari nizeye ko ari mwe muzanshyigikira, ari mwe abahungu nasigaranye, nkaba ndeba n'ubundi kunshyigikira ntabyo. Genda. Ndagira. Gushyigikira. Uranshyigikira ute se nawe uri kumbwira ko ushaka umugabane wo Ni kugura? ukwitwara neza nyine ukawubona. Wigize nabi gusa. Uko kwitwara neza kwawe ubwo ndimo ndakubona uraje, nta gusuhuza, nta kugira gute, nta kugira gute, ngo uje ugenda ngo uje kugurisha. Nawe yaje yiruka, aza yiruka, nta kuvuga, akura inka mu rugo ahita agenda. Mbese ni abahungu nasigaranye, nzabigire? Usibye umuhungu umwe ari jyewe. Ubu ni wowe mbese usigaye muzima? Genda ubizi. Ndaje ngutegereze rero, utegereje ndebe umusaruro wawe. Jonas, urumva byaba? Dada. Jonas, ntabwo byaba. Ubundi usigaye amafaranga bwo ntuyabona, n'ubundi nimba unanywa n'itabi koko, ubwo uri kuryamana na kangahe? Itabi narariretse, umunsi narariretse. Kandi uri kumbwira ko ucoma, none ngo wararetse? Narariretse, nabaye nditwaye. Dada, aha urambarirwa igihe byanyu birananira. Nabaye nditwaye. Kamenekera amakuru ndumva umunsi byano bukeye. Yewe, ugenda, ugenda ujye kureba ko ibyo watetse byahiye. Njye kureba wenda tumugaburire. Hari abatarigije mbona. Reka da. Twateka kindi ki? Waje wikoreye iki? Hari ikintu waje wikoreye ku mutwe? Ariko nyine. Uzi ibyo ngofero wazanye kutwara, ikindi kintu wazanye hano? Kimwe n'abikora. None se twarya bindi iki, kuzi ko tugira ibijumba, imyumbati, amateke? Kereka imyumbati. Twatetse ibijumba rero, nta bindi turi buteke, kereka niba hari ibindi uzanye twari buteke. Umeze ute se? Amakuru y'iminsi? Biracamo. Ko umuntu witonze cyane, umeze bite? Usanzwe ariko. Umeze neza? Cyane. Sure. Okay. Ni sawa. Nanjye meze bon. Meze bon, ndashima Imana ko ndi muzima. Gusa abaciye iminsi tutanaherukanye. Si wowe mperuka umwaka ushize? Ibaze. Si umwaka ushize? Ese uranzirikana? Gusa kuzirikana. Okay. Sasa urumva hari ukuntu nyine agatima gatera, mwibuka iwabo wa mbere, numvaga hari akantu ugomba kuganiriza kandi tukaganira mu buryo buri private, sibyo? Niyo mpamvu natekereje kwaka appointment, tukareba uburyo ki tubonana, noneho tukabishyira ku murongo. By the way, umwaka mushya muhire. Uzi ko tuzajya. Okay, ikindi urumva abaciye iminsi tudaherukanye, urabizi nta wundi natekereza atari wowe. Rero hari uburyo mba natekereje ikintu nkumva ndashaka kugishyira mu bikorwa. Ni kubw'izo mpamvu navuze ni ese jigija na chérie wanjye nta kuntu namukombina muri iyi collaboration ngiye gukora, ahasigaye tukareba ukuntu tubigenza, kandi ndabizi neza ko utazabyanga kuko nanjye narabikunze ubwanjye personally. Yeah. Oh, umwaka ushize hari ubundi iyo umwaka utangiye hari intego uba ufite, nk'uko nawe ugira za ntego zawe umbwira ukazishyira ku murongo. Rero naratekereje ndavuga nti ese gute muri uyu mwaka ntatangirana project iremereye cyane kandi ifite intego? Ndavuga nti umutima urambwira why not ntabibwira Jigijana, noneho tukareba uburyo ki tubishyira mu bikorwa. Wanyemerera se? Ikibazo. Sure? Yego. Okay, murakoze cyane, murakoze kabisa. Sasa Fresh. Nimeze Ariko neza. babarera kukwica. Nakoze isi. Iyo uzi nta kantu wanyweye. Dore ejo noneho yaramfashe. Mwana ngo usigaye ugenda ukanywa akantu. Nari mpfuye. Ese izo kutazimpaye? Nari ndi gukurura. Oya, reka njye nkubwira ariko nyine. Urabizi sinjya kuvugana na mama wawe. Nari ndi gukurura kumva dore nari ndi hariya. Nzi ngo nihishe. Ariko si ibintu usigaye warabikuye. Nahise njya kumva. Ibintu byari byamfashe ariko nyine reka tujye tubireke ubwo. Aho umva ikintu nguhamagarire nkagira ngo nkubaze. Mwana urabizi kuvugana na mama wawe muri ishuri. Uriya muja usigaye uza kureba mama amuzaniye uburabyo, utubiswi. Ako kantu numvaga nari ndi kwikija hirya ukaba ariko nari ngiye kukubaza noneho. Yewe noneho ejo bundi. Mwana ntumbeshye. Ariko ejo bundi cyagenze. Ubundi yari ari hariya muri salo. Noneho sinzi ko nari ngiye mu cyumba. Bababonye bari muri salo. Barungurutse mbona bari guhoberana bigira gutya. Uta ahantu hagiye gushya. Nyine banze mbwire. Uriya niwe ugiye gusimbura papa. Cyangwa niwe usigaye uceka hasi nyine. Simbizi ayo Bya makuru. bintu. Ayo makuru ntayo mfite neza. Ariko mama murabizi turumvikana. Wasa- Ndamwinjirira. Ndaza kujya nguha information kugihe wakira. Ubwo si urabimbwira. Ntabwo ndi bukubeshye. Reka nkubwire noneho ngewe reka mbanze nguseke. Uzi ko reba ntuza Kizirundi. Kizirundi yigeze kumbwira hari ahantu asigaye acururiza. Ngo bigeze kuhahurira ari kumwe n'umuja. Noneho arangije arambwira ngo ese ngo hari umujama nabonye usigaye aba ari kumwe na mama wawe. Kandi noneho ngo baba bicaye bameze gutya ngo uku. Ntibataha. Ngo baba bafatanye ngo Ngo reka bawunywa. reka igihe tubyigeho tubakurikirane. Maze se ntitabakurikirana bigende gute? Tumenye amakuru yabo. Maze ntuyamenya. Nganyumvira nese ubwo bimbariye iki wise ubivanga tuba dutangiye kwishyura. Mva nyine nkubwire ikintu ngiye nshaka. Ndashaka kumenya uriya usigaye umutera. Turabimenya umuntu yaza mu cyumweru Noneho mu banza- cyumweru azamo nka gatatu. Uwo se yaba ari amazi yo kunywa aje Uzi ko kunywa. n'ejo bundi uzi ko yaje nijoro. Yego. Yaje bwije mu kagoroba reba nk'amasaha mama avira ku kazi. Amasaha mama avira ku kazi nawe yaraje uretse ko batinjiye mu nzu ariko yaramuherekeje. Asigaye amuherekeza. Asigaye amuherekeza. Urasizamuka ari ujya gufungura nta makuru afite. Cyazamuka ahita kibimubwira. Akubona zamu atari urugo. Nk'abagore. Ntugatuke abagore mana. Rwazamu atari urugo. Rwahita rubivuga rwahita rujya kubimubaza. Reka nkubwire reka tubyigeho tubikurikirane. Uramenya ntugeranye kuri mama wawe. Kubizi nabikora. Urabizi noneho yanyirenza noneho ntabwo uzi. Ntabyo nakora. Uzi ibintu aba ari kumbwira. Ejo yaje i Kigali yarangije arambwira ngo nindeke Kizirundi. Uzi ko yasanze Kizirundi mu nzu yarangiza akamusunika akavuga ngo yahasize imbaraga. Ye. Ngo yahasize imbaraga. Ah, gusa reka Ngo musirire imbaraga mu nzu. Kizirundi ntacyo atwaye ngo arya acuruza butike harimo n'amandazi. None hasigaye yarabaye umukire ngo ni akamini mini market ni mini market. Urumva rero haba harimo ibintu byose amandazi, biswi, amata. Ujya undangira. Nuza na yawurute. Ibintu byose biba birimo. Aho ngaho twabizi turomeka bwebe. Hari gahunda nari mfite. Urumva iyo umuntu agiye gukora ikintu hari abantu b'ingenzi umuntu abanza gutekerezaho. Naratekereje ndavuga nti ngomba kugutumira kuko ni wowe uzaba uri umushyitsi mukuru. Ntizinjye mu magambo hari business ya kabiri nshaka kulaunchinga. Urabona uyu mwaka nibwo utangiye. Ndashaka kuyilaunchinga kugira ngo nzamenye se umwaka urangiye bigeze hehe, kandi niwe numva nifuza ko waba uhari n'umushyitsi mukuru. Mu by'ukuri rero iyo launch iri muri kino cyumweru kigiye kuza. Rero nifuzaga ko hazaba hari n'umushyitsi mukuru asigaye tukareba uko tubigenza. Okay. Nta kibazo. kibazo. Urakoze cyane, urakoze cyane. Icyo ni kimwe. Ikindi, mu by'ukuri urabizi ko iyo umuntu afite intego hari ibintu byinshi ashyira ku murongo. Rero hari ibintu natekereje numva ngomba gushyira ku murongo byerekeranye na business, kandi muri iyo business ukazabimfashamo mu buryo bujyanye no kumbera partner, tukareba uburyo ki twateza imbere ubuzima bwacu, imiryango yacu ikaguka, ubuzima bukamera neza muri rusange. Ya, rero hari inzu y'imideli nshaka gushyira hariya muri quartier commercial, ku buryo abantu bazajya bahisanga mu buryo bwihuse cyane, kandi ikindi bagashaka uburyo ki nyine kubona product zanjye byaborohera. So ni icyo kintu nshaka gutangira muri uyu mwaka kugira ngo ndebe ukuntu nakangura ibijyanye na business yanjye. Izo projet urimo panga ndumva ari sawa. Urakoze cyane. Nizere ko uzaba uhari, kuko niwe nateganyije n'umushyitsi mukuru kugira ngo ikirori cyanjye kizagende neza. Ndahari wese pe, ndahari rwose, ntabwo nagutenguha.